Yes guys, nongeye kubasuhuza abakunzi ba Shine TV. Uyu munsi tukaba tugiye kureba email ya phone yawe, ku buryo phone yawe uramutse ugize ikibazo wenda bakayikwiba, ku buryo kuyikurikirana byaba ari ibintu byoroshye cyane. Ko noneho tugiye kuzakora video y'uburyo ushobora gukoresha iyo email. Wenda baramutse bakugiha telefone ugakoresha email, ukaba wabasha kumenya ahantu telefone yawe iherereye, maze ukabagwa gitumo ugahita ubafata. Yes guys, cyo nkwibutsa no gukora subscribe kuri Shine TV. Nkwibutsa ko hari serivisi dutanga nziza cyane zaza kuza kugufasha, ziraza kuza ku musozo w'iyi video. Iki kiganiro mukaba mugiye kukigezwaho nanjye Blaze, ni mu kanya gato. Yes guys, ngira ngo wamaze gukora subscribe kuri channel nziza cyane ya Shine TV. Ni iby'agaciro kuri njyewe rwose, kandi niba utabikoze pe ihangane basi unabikora uhumirije, kuko biramfasha cyane. Okay, wowe ikintu uzakora, uzaza kuri phone hano umuntu akoresha agiye guhamagara. Biba byoroshye cyane, wandika akanyenyeri urwego 0 urwego. Yes guys, ngira ngo email ya phone yawe yamaze kuzamo. Then ngira ngo nanjye murayibona email ya phone yanjye, iraniyo email ya phone yanjye, nta muntu wabasha kwihindura numwe. Then yandika ku gapapuro, umunsi uzagira ikibazo bakakuba telefone, abantu uzabashe kuba wakurura telefone yawe ukamenya ahantu iri. Cyane ko noneho video tugiye gusohora yindi ari uburyo wakoresha ino mibare, ukaba wabasha kumenya ahantu telefone yawe iherereye. Ngira ngo nukora subscribe biraba ari byiza cyane, kugira ngo video nigeraho uzahita uyibonera igihe, maze abantu bakubye telefone uhita bagwa gitumo. Ese waba ushaka kuzamura social media zawe mu gihe gito cyane, ukaba utangiye gukorera amafaranga nka YouTube, watch time 4,000 na subscribe 1,000 ni mu gihe gito cyane, nawe ukaba mu YouTube hano mu Rwanda ukorera amafaranga umeze neza? Icyo usabwa gusa ni ukumpamagara kuri iyo nomero iri muri screen, maze nkagukorera umuti ukavuga ati Blaze. Instagram naho twarahakandagiye, kuko aba followers ni ku kiranguzo, Facebook aba followers ku kiranguzo, TikTok naho nuko. Ese waba ushaka gukora amandazi meza aryoshye, maze umuntu yariyeho wese akajya agenda kwirahira? Ya mandazi meza cyane ushobora gukora nka business, maze mu gihe gito cyane ukaba uri miliyoneri. Izo nomero ziri muri screen rero ntizigucike, maze nawe witeze imbere, utazavuga ngo wabuze business ukora kandi ufite igishoro cyawe. Ngaho nguko rero ngira ngo mwabyumvishe ko hari business ushobora gukora ubaye ufite amafaranga makeya, mu gihe gito cyane ukaba uri gukabakaba inote. Niba ufite location nziza ushobora gukoreramo amandazi, ino ni short ku muntu ufite igishoro cyiwe tu. Thank you.